N'ubu munsi mwagiye ku rugamba, ujye ugenda ushaka uwo urwana nawe, ugashaka n'ibyo yarwanishaga akurwana. Biriya bibi byawe, nta yandi mategeko akurikizwa, ntaho bazagutwara mu rubanza ngo bagiye kukuburanisha. Ntabwo ujya gufata ibindi bintu bitari iby'urugamba. N'ubu munsi mwagiye ku rugamba, ujye ugenda ushaka uwo urwana nawe, ugashaka n'ibyo yarwanishaga akurwana. Biriya bibi byawe, nta yandi mategeko akurikizwa, ntaho bazagutwara mu rubanza ngo bagiye kukuburanisha. Ntabwo ujya gufata ibindi bintu bitari iby'urugamba. N'ubu munsi mwagiye ku rugamba, ujye ugenda ushaka uwo urwana nawe, ugashaka n'ibyo yarwanishaga akurwana. Biriya bibi byawe, nta yandi mategeko akurikizwa, ntaho bazagutwara mu rubanza ngo bagiye kukuburanisha. Ntabwo ujya gufata ibindi bintu bitari iby'urugamba. N'ubu munsi mwagiye ku rugamba, ujye ugenda ushaka uwo urwana nawe, ugashaka n'ibyo yarwanishaga akurwana. Biriya bibi byawe, nta yandi mategeko akurikizwa, ntaho bazagutwara mu rubanza ngo bagiye kukuburanisha. Ntabwo ujya gufata ibindi bintu bitari iby'urugamba. Ubu ni problème, ubone baganza kulashana. N'ubu.